umukobwa yarashyingiwe nuko nyirabukwe aza kumusura. Ubwo yari hakiri kare mu gitondo, umukazana we acyambaye ubusa. Nuko nyirabukwe aramubaza ati: "Hanyuma se niko di, byagenze bite kwambaye ubusa?" Nuko umukobwa aramusubiza ati: "Erega mukecuru, uyu ni umwambaro w'urukundo nambaye." Ubwo umukecuru baritaye mu gutwi. Ageze mu rugo imyenda yose arayikuyemo. Umusaza aratungutse. Hageze ati: "Ariko se noneho umugore wanjye ko wambaye ubusa, ubwo urabona bite byagenze gute?" Aterego ni umwambaro w'urukundo nambaye. Niko umusaza ati: "Sha, uwo mwambaro w'urukundo wari mwiza pe, sibyo ko udateye ipasi."